Acum, zic, ne zic, mă zic, cu o comenă, cum să zic, vrigiura, mă gala, nu ca tu. Ahora ni chiva, mă, n-am imana. Unde sunt gumba? Ali wowe. Cum vă tabi la mbibu? Ha, ci nu umva, vezi, cum se cam ghid. Ha, ci nu ci diane, rocoma. Nu cuva, nu mă udacunda, harucund. Nu, nu, ușa cum imagina go, ok, uinda mă zira wa kizi, nu ușa cum imagina go, mă video, mi zic, uri cum nu mă udacunda. Dacă s-a gândit să aibă bine de cungere, mi-i josibi. N-a navigat ruini neum. Poricera, perez. Misi mujure, va mirongui, nu mirongui, nu mă gafatu. Dacă faci. Rumba. De cam griti. Nakomeje gukeka nkomeza kugira gute nkomeza kugira gute ariko kuri aka kanya gukeka birarangiye ngo kubana n'umuntu udakunda kuva ryari amagambo yose uri kumbwira ehe mukamfuka none uyu mugabo wawe urane uyu mugabo wanjye tumaranye imyaka 20 kwangu umwana wa mama Burani bwo buzima mbayemo byagize ubwo bimurambira ubundi twabanaga neza tugishakana ariko guturuka mu myaka 15 nageze aho ngaho neza neza arampinduka angira undi wundi ku buryo niriye nzu buriya twaraye kodeshaga nyuma yaho ngiye kumva ngo yazanyemo ako kanya nibwo nahita akazi afite umwana w'umukobwa mbese ni nka murumuna w'umuntu uzamubona hari igihe uzamubona uriya mukobwa nawe ntago amubeshya aramubeshya yagize gutya twarinda indiza kuvamo ariko ngewe kubera ko ndi mukuru narumvaga ibyo numvaga hari uwundi mugabo ashobora kuba afite ariko ndabimubwira akampindura umusazi yampinduye ngomba yampinduye byose nyine nta jambo mbese ufite nta jambo nari mwigira mu ariko ngiye cyo nkomeza kwizera imana nzi yuko imana ishobora kuzana umwana ndabitekereza nari mpamvu ngacika intege ahubwo wowe wabaye kuri nuko yakubashye kuri umudamu umugabo we yaranyishe neza neza pasiteri yigeze kuza hariya asanga turimo turasenga yaramuteruye amujugunya hanze ngo yaramuteruye amujugunya hanze wenda nibwo buzima ntabwo uba wumva ufite se zambuka hasoni ariko wibonyemo iki wibonyemo iki ibintu wanyariye wabisoye wabisoye vugishwa se aho gahera agasuzugura maze koza maze gukoropa urahura rya vuga se vuba cyangwa nkwereke none se papasi yakuzanye nk'umukozi wabajya ngo nge nkore iki uzi ko ari byo byakoheje uzi ko ari byo bya hano nasuka uhari na nyoko yagi unagukubita ariko mbya pa yambwiye ntabwo ibyo birimo uzi ko maze kwibona ibintu wanyare wabisoye wabisoye narinzi ko urabisohora njye nkabisohora ariko uzi ko aka kantu nagakubita uzi ko nakudiha reba uko kareba n'urutwe rube umva rero nkubwire hano uri kunyumva hano ndi umukozi wa so ntago ndi umukozi wawe uri kunyumva kandi nawe aranyuba bitiyese
ugomba kujya waza ibyombo ugakoropa ugafura n'imyenda yaso ariko nyora imese nago na mesi yawe na mesi yanje gusa mesi yanje yabwo mubwiye ngo mesi yanje ngumbye ngo mesi yanje ubu naso nugira nago bavuga ununuka na umaze kunsuzugura imyaka yose mazana nawe ntago naje kugukorera hano nta nesoni barakazanye rejo ndi nibwo bakazanye none kamaze kwi na Sinakubwiye. None se nimba yaseze amari kugira ngo asekurere yuko tuyarye. Ariko none nawe maze kubona none nawe hari ikintu ubura mu mutwe baba. Maze kukubona ntabwo uri muzima. Buriya umuntu wibagirwa amafaranga wese mu myenda nuko bafite amafaranga menshi cyane. Ngo tuvugishe ukuri. Ibintu byose uri gusezeranya. Nzakubyarira umuhungu, nzakubyarira akobwa, nzagira gute? Kumbe ubana n'umuntu utakunda. N'undi muntu se wavugaga. Nunde ninde ndakubaza ngo ninde si telefone yakoshyaga ntabwo uzongera kuyibona uri kubyumva ntabwo uzongera kuyibona guhera uyu munsi nture uzinzira yakuzanye winjiramo hano niyo ugiye kunyuramo usohoka nta yindi mishyarengerano nawe ushaka guteteshe ushaka ugire gute bya guteta kuri abo ngabo ukunda Son. Ciao. Nyuraho. N'umuntu waje izuba riva n'umuntu usubira izuba riva. Ndakubwiye ngo nyuraho. Ushora kubya ngo ni imikino. Uretse ngwire. Uko wase umeze gute? Azakukira muri ryanzu yawe. Ndagufanyije. Umugabo we yagiye yamuha muzi ibintu yambwiye cya gihe wasohotse yaranyishe kandi yambwiraga agira atyo urutoki yenda kurukoza mu maso neza neza avuga se umuko ntari umugore we bimeze bite yangizayo ariko ndabizi ko n'uriya mukobwa mbese impamvu ngewe ndi hariya no kugira ngo se naho wenda nitambitse yo kuzaturira imitungo yose tugasigara turi hanze uwo mukobwa aramubwira waragerageje kubimubwira se ntiyakumva ariko ko nagerageje ndabimubwira akambwira ati ngo nagize ishyari kubera yuko nguwe ngo yigeze no gukuramo inda ngo ngiye ntaniyo avuyemo ariko nyuma yaho naje kumva umukobwa ari kuri telefone nukuri muri aya magambo ndi kukubwira abwira umuhungu ati naje kuko asigaye ataha mu ijoro ati naje hanyuma rero ati ndamubeshya ati ntabwo yigeze bimenya sheri numva ari guhamagara umuntu sheri numva ari kugira gute kandi amusize mu buriri ubona ko ari nka diri bapanze kugira ngo amufashe kurera umwana umuhungu wasanga nta n'ikintu yifitiye ntawamenya ariko ndabizi imana agira nzi ko ari byiza wowe imana izagusubiza ukomeze usenge ushikame wowe gusa usengere ufashe usengere hari ahantu tujya tujya mu cyumba cy'amasengesho rimwe uzazi tujyaneyo kandi sha mbona kabisa hari umwuka ndakizeye ntabwo ndi bucike intege rwose umbabariye impamvu nari nkubwiye ngo tuze aha ngaha hano kugira ngo umusabe imbabazi z'ibyo wabonye oya nta kibazo narabibonye ko nawe utorohewe ntabwo yorohewe ni ukuri uwo gusengerwa umva rero nkubwire ngiye nta mikino naje gukina hano muri Kigali urumva na Sonia yanyirukana najya ahandi
Rukunyumva ariko ubundi waho gite kungura amarwe yanjye rabe urayenda kuyamena none ndore ugize no kuza kumeza iyo mimo yose ubundi reka papazi bureka papazi ure fraye naza ntwari iki eso naza akuzi kumeza kwimba eso si uratekereza ko naza ari urntwari iki uko kameze ubushunguwe naguhanyara nge nyara ku ngende ndara nawe mbanje ntago ndi wowe kwarara ubushundu bimenya gute nago nzasa nkore imirimo none mu mazi yewe ziko wa mwana shirisoni ejo ndi bakuzanye urumva umutwe umaze kubyimba amahembe yaje shamye uko nzanda televiziyo nkana rya nkaryama aho zikubanze maze kuzana utubere ubu wasanga ari uduhungu tumaze iminsi tukoshya kandi mba nkure basiko yambye ngo nge ngucunga buri munsi ntasone ariko ubundi wowe ndi nabagabo ndi wogira nawe rero twaye kwibona nawe ugiye usana nabagabo none pope yagiye mu kazi nawe nzakurega no kuranya no kuburira abagabo se barakureba abagabo nabanje ibyo ngibyo ndi ko ne ngiye gusanga se kuko nyenge yawe kandi ubyo tutaye umukanye ugiye kujya mu tundi twana twa turanye umuki nkare agakobwa k'inkumi katazi no gufurika riso hasone wese umukozi wa bumazi cyangwa wabumbwira wa bumazi cyangwa ubukora iki hano umukozi wa sona ari umukozi wawe ariko umukozi wa ngira ibyawe nta kintu uzabwira none ari kintu ngiye kugukora ngiye kujya nkwicisha inzara nzabwira papa utu dutama wazanye none nge nukora ma buri munsi hasone nzajya nukora Asendeka nyine kandi umva wa mukobwa ndakwirukanisha boreko boreka papa ni nyoko boreka papaze bure kurajura bibona akuzi kusigaye umenyera umaze iminsi umenyera na telefone yawe afite ya nimero yawe arayifite yange nayo afite kuva ubusibije kuva mu gitondo na bara yaduhamaga tubwira ngo amafaranga muyanyohereze mfite ikibazo cyayo wa mukandi nibyo umfasha wa Ese turayagura mwiki? Tujye kwa Mungu yiko. Tugure amandazi, tujye no kugura ibiraha. Ngurire na sosiso. None se amandazi ibihumbi 10? Oya. Turangura sosiso, tugure fanta, tugure n'ibiraha. Tugure n'ibiraha. Tugure indobo y'ibiraha barayiduhera nka bita. Ariko sosiso nizo ziryoha kuko. Sosiso. Ziryoha? Eh none ubwo sosiso ninge uri bujye kuzizana imwe bayigurisha 2500. Sosiso simwe? Igura 800. Eh? Ni 800. Ukuru kubeshya wowe. Sosiso imwe kagura 800. Eh. Turajyana tugende tujye kugura. Eh? Kose tujyanye. Waretse ngiye ngajyayo. Oya, turajyana. Sosiso imwe. Ariko none barazo 800. Patinya do. No kurana nimba ntandi kintu wanyu kesha. Do. Ciao. Gahuru. Nyuraho. Ndakubwiye ngo nyuraho. Urajya he? Ndakubwiye ngo nyuraho. Fati byahebya byose ugende. Kira vuba. Genda. Sanga abo ngabo bakundaga. Nigeze ngukubita. Nigeze nkubwira nabi. Ubu ngubu ndi kukureba nkabona umeze nk'igikakarubamba. Igendere rero. Sibyo? Igendere. Bava wagiye ubyumva ibyo nkubwira none se wowe niwe ujya kuzigura uyu ndi kumwe na boss njye wajya zituma buri gihe nkajya kuzigura soso bakayingurisha 2500 ariko none sosiso bamba kuri 2500 umva ukuntu ziba zimeze zo ziba zirimo inyama z'imvange wowe izi uvuga za 800 haba ari inyama z'inka gusa none iziriya zo zibamo inyama y'imvange haba mu nkoko waretse nyine tukajyana haba mu nkoko haba mu rukwavu hakabamo akabenzi none byose bigiye bivangavanze none niyo uyiriye utida kuko ya 2500 uyiriye ntabwo ujye usonza vuba ushobora no kumara iminsi utarasonza wumva gusa ariko njye nayiriyeho rumwe mitanyanga ba bose bajyaga kurya ku meza nkabareba mu mutima ukandya nkavuga ngo nkumva nabishaka nkumva ndi kubaba none se nyakuba ujye kubizana waretse se tukajyana nawe ariko baba akamubaza ikintu kimwe basi mbamuhaye 5 bya soso mbibike hanyuma tujyane kuri botike tujye kugura amandazi kuri botike kubera iki sura yabika nyine kugira ngo nituva kuri botike mitenge n'insimbuka njye kuzana sosiso ahubwo tugende tujye kugura nyine ibyo kuri botike turabona kuko
nimbwira siko se ukuntu kabyuka kanyara kakaguma mu buriri nase ubundi utegeze ko arindira ubuze kugusoreza amatora wa nyayo utekereza ko arindira ubuze kukura amatora wa nyayo ngawe ubwa kinkumi urumva umaze kumera utubere ku buryo usiga ushingana abane josi nta soni ubwo soni nabwo ngugiye nabwira isiko naza na nyuko naza bose ndabibabwira se warantwara iki uzababwiye ko nukunda n'umunsi saa sita ntabwo uri buryo kuba gukunda se bikoraho ko njye ndi umukozi mwiza nanjye ndi umukozi mwiza we umva inzara ndayikwicisha ntukankoreho waka ntuza numva nkubwire inzara ndayikwicisha nijoro ndakugaburira kahunga so arya umuceri ntabwo ndabyemera noneho urabihakana nkandi ngiye kujyana naguheza mu cyumba ibintu wigira ni byemaze kukoshya wowe sanuri mama maze kwigira inkumi urumva umaze gushingana abantu ejo si wowe ntacyo nzakora ikintu uzakora umva rero nkubwire aka kanya nyivuga rimbaye rimwe kabiri gatatu wagiye gufura vuba vuba niba amatora wa nyayo w'isore ariko asunda yuganda wagiye undeka ese wa matora wa nyayo w'isore ndeka ariko ese wa natekereje kugira ngo nigendere nzashaka cyangwa nzanabyihorere ariko ndebye mbona uriya mugore kuko yamuroze nari kuba nanagiye ariko ndavuga ngo reka nze nanjye shikame nanjye ndwa n'ibyo navunikiye mu myaka makumyabiri yose wazafata nk'umwana ukareba ko bafata nk'ibimenyetso ukareba n'ukuntu bishyabisha umugabo ukapimisha ka ADN ibimenyetso byose ndabifite nta mwana aragira ntawe ntabwo barabyara ntabwo barabyara inda yavuyemo yikubise hasi ndivamo ariko wagira ngo ni nk'imana yamuhaniye kuko n'umukobwa nawe arasuzugura kuko iyo mubwiye gato yajya kubibwira umugabo we umugabo we agasanga araje arantutse yinze kunyica yewe niyo ataje ni ugusenga naho amasengesho biriya nibyo babonye no kuba mu cyumba mba njyenyine ntago ashobora kuza ngo ahasange hari n'igihe najyaga nteka akanga kubirya yego ariko bigeze aho ngaho atangira kubona yuko uriya mugore yizira mu ijoro agira ati akabura uko arya akagira ati bigeze aho atangira kubirya ariko ngiye mu mutima wanjye n'uko ndamukunda nta n'ikintu kibi namukorera ni amasengesho nta kindi cyabikemura reka rero mubwire reka tugende kuko ubu ngubu mu kanya ashobora kugaruka agarutse agasanga ntari mu rugo yanyica ni ukuri yanyica wowe uzi inama nakugira nk'umuntu mukuru ni ukwigengesera mu by'ukuri nawe uruhande rumwe twamwumva kuko urugo rutarimo umwana iyo myaka yose bisaba umutima wo kwihangana ni ukwigengesera ukamenya uko bigomba ariko utibagiwe imana yawe ugasenga cyane reka tugende nimba ndi kugusiga aha nimba turi kujyane se reka duhagurukane tugende twese nta rero nyine noneho bava tuvuge icyo ukuri si njyewe nawe tuba muri uru rugo bayibaze zamu n'umukozi bose basohotse nta n'umwe uri mu rugo none se ndayaguha ugende wenyine ngeze ujya tujyane kuri botike hano hafi noneho ngiye ngiye kuzana soso za bitanu ebyiri tugende rero bumaye bitanu bya sosiso ujya tugende tubanze tujye kuri botike nitugere mbayaguha urama bitanu bava ubundi wowe wowe kamubwiza ukuri nakubwiye kurusha wa mukobwa wa muri ya cya gipangu cy'abaturanyi duturanyemo wowe uri umukire niwe uri kurebera muri rinete biragaragara tugende tubanze tujya kugura ibyo tuvuganye unagira umugisha ushaka kunshyiraho si yasanga umwe bitanu mu bijyane wenyine ngo ugiye kubizanamo sosiso tugende tugende wowe ugira umugisha wowe tugende rero ariko wowe ni ukuntu utagiye mu bintu by'abaminsi mu rwanda wowe bari guhita bagutora ese kuri kuzana amagambo nk'ay'abagore tugende tujye kugura kuri botike ibyo tugura tugende bava uzajye mu bamezi tugende nyine bazahita bagutora byihuse nese uragiye ngo iki ubaye neza dutanga
nisubiriye none umwana wanjye. Ngunda jahe wose ntago urimo nakuturaje. Jessica? Karame? Jessica? Karame? Sora.